Yes, ibihe byiza, mukomeze mugubwe neza aho muri hose mu mpera zitandukanye zigize isi, by'umwihariko Abanyarwanda tuvuge Ikinyarwanda, ndabasuhuje, mukomeze mugubwe neza cyane. Abavuga Igiswahili nabo turabasuhuje cyane, mukomeze mugubwe neza cyane. N'izindi ndimi zose tutavuga nitwe tubasuhuza, muravugana na Gadi. Turi mu karere ka Rubavu ahitwa ku Majengo, inyuma y'agasoko gato, ugenda nk'iminota umwe uba uhageze. Tubazaniye parcelle nziza irimo amazu ushobora gusenya cyangwa ukavugurura, tuje kugurisha. Murabona ko iyi parcelle ari ngari kandi nta nyubako utashyiramo ngo bikunde. Ni zoning nziza mu miturire, ku buryo ushobora kuhashyira inzu isanzwe cyangwa ukahashyira inzu kadasitere cyangwa igeretse, biterwa n'icyo ushaka kuhashyira, byakunda cyane. Hano hantu turahagurisha ku mafaranga miliyoni 45 z'amanyarwanda. Mu gihe ufite izo miliyoni watwandikira kuri 078 300 8755. Mbonereho kongera gusubiramo iri jambo: wowe ukurikirana iyi videwo, niba ufite amafaranga yo kugura ubutaka muri iyi minsi, nta na rimwe ubutaka buzongera kugabanuka mu Rwanda, aho kugabanya agaciro buzakura. Utekereze kuri iki kintu cyane rero, ni amahirwe ufite uyu munsi. Niba ufite ubushobozi bwo gutunga ubutaka cyangwa inzu, yigure uyu munsi, kuko ejo ntabwo bizaba bigikunda cyane mu Rwanda turimo, kuko population iri muri uru Rwanda iri kugenda yiyongera cyane buri munsi. Niba mu myaka 10 ishize twari turi miliyoni 9 cyangwa se 10, ubu tukaba turi kukabakaba hafi miliyoni 15 z'abaturage. Murumva ko u Rwanda ruri kugenda rukura cyane, kandi abo bantu bose batura mu Rwanda. Birababaje rero kubona umunyamahanga aza kukugurana ahantu uhari uri Umunyarwanda ufite ubwo bushobozi. Muduhamagare kuri za nimero twababwiye, twandikire cyangwa udusure, turi mu mujyi wa Gisenyi, muzane ya mafaranga twababwiye. Ibihe byiza, turabakunda cyane. Ni GC, kora subscribe ku mbuga zacu zose cyangwa follow. Ibihe byiza, turabakunda cyane.